Igira hino nkwereke. Mbere yo kujya kwiyogoshesha cyangwa ujya gushyiraho imisatsi, reka nkwereke uburyo wacheckinga akanyogosho kakubereye bigeranye n'umutwe wawe, cyangwa wareba igisuko kikubereye bigeranye n'umutwe wawe. Nk'urugero, ukuntu ujya kwiyogoshesha ugasanga bakogosha inyogosho mbi cyane, ugasanga bakogoshe bitageranye n'umutwe wawe, ugasanga birakubangamiye cyane, ugasanga uri kunyura hose barimo barakuryanira inzara. Reka nkwereke uburyo wabicheckingamo mbere yo kujya kwiyogoshesha cyangwa kwisukisha, ukareba igisuko kikubereye. Nta kintu gitoya bigusabye, maze ukiyogoshesha bigendanye n'inyogosho ibereye ku mutwe wawe cyangwa igisuko kiberanye n'umutwe wawe, nta kintu gitoya bigusabye. Ti rero urabikora gute? Rero kugira ngo ubisuzume, nta kintu uzakora, uzafungura application yawe ya Gemini. Dore ngiyo, uzayifungura. Ukimara kuyifungura, uzateza gake banza ifunguke. Ikimara gufunguza, uhita ukora kuri kano kantu ko guteranya aka ngaka uri kukabona. Ukimara gukora, uzahita ukora hano handitse gallery, hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzahita ubona amafoto ufite muri telefone yawe. We nta kintu uzahita ukora, uzahita uhitamo agafoto kawe ushaka. Wenda nk'urugero, reka dufatire nko kuri aka ngaka, uzagahitamo nyine bitewe n'amahitamo yawe. Twebwe reka dufatire kuri aka ngaka, uzagakoraho. Ukimara kugakora, uzahita ukora kuri done. Ukimara gukora kuri done, nta kintu uzahita ukora, uzahita ushyiramo iyi prompt ushyizemo nk'uku nguku. Ukimara kuyishyiramo, nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu ko kohereza. Ukimara kohereza, uzategereza gakeya wihanganye, uzategereza. Rero ukimara gutegereza, bazahita bagukorera inyogosho zimeze nk'uku nguku. Wowe nta kintu uzahita ukora, uzahita ureba akanyogosho kakubereye, nujya kwiyogoshesha uba ariko wiyogoshesha. Noneho ushaka kudefiza, nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora nk'aho uduflèche. Ukimara gukora, nta kintu uzahita ukora, uzahita ushyiramo iyi prompt ya kabiri. Iyi prompt ya kabiri nayo iri aho muri comment ya kabiri, uzahita uyishyiramo nk'uku nguku. Ukimara kuyishyiramo, nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu ko kohereza aka ngaka uri kukabona, uzagakoraho nk'uku nguku. Ukimara kugakora, uzateza gakeya wihanganye. Ukimara gutegereza, nawe bazahita bagukora amafoto ameze nk'uku nguku. We nta kintu uzahita ukora, uzahita ureba igisuko cyakubera. Uzareba mu bisuko bagukoreye nk'uku nguku, urebe agasuko wakisukisha kakaba kakubereye neza 5/5. Hanyuma nujya kwisukisha, ubare ko ushyira ku mutwe wawe kugira ngo uze kuberewe neza 5/5. Kano kawe nak'ubwenge, kagerageze, nikaramuka gakunze kuza muri comment ngure niba kakunze. Ikindi kandi bagirwa no kufollowinga.